ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Gasuku Media TV ino wa mungu w'abanyarwanda je skwiza mu mipaga icyo gire mu nkuba umwami w'abagore amakuru amaze kungeraho none ahangaha aravuga ko umusaza bita Nyaxo comedy atakibarizwa kuri Afrimax TV abantu rero bajyaga bakurikira Afrimax TV bavuga bati bagiye kujya kureba za comedy za Nyaxo zisetsa cyane Nyaxo ntakibarizwa muri Afrimax TV yamaze gushinga yitwa Nyaxo gang Yes, abantu benshi bakunda kujya ku rubuga rwa Afrimax cyangwa se Afrimax TV ku rubuga rwa YouTube bakajya kureba Nyaxo comedy ariko kuri ubu ngubu Nyaxo yamaze kuva kuri Afrimax TV amakuru aravuga ko Nyaxo yasezeye kuri Afrimax TV ndetse murabizi neza ko wenda aba bana bamaze kuba ibyamamare rimwe na rimwe yari ukuntu bahita bumva nabo bamaze kubyimba cyane aza kuza kuva kuri Afrimax TV rero ngo ajya kujya gushinga ngo genge turimo turibaza rero tukavuga tuti mwoka byaramwe kuri umwana avuye kuri Afrimax kandi wenda yari irimo iramu promotinga mu buryo buri viro ndetse Afrimax kaba ari imwe muri YouTube channels zikomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse akaba ari naho Nyaxo abantu benshi cyane bajyaga bamubonera cyangwa se bakaba bajya kuri ubwa rwa Afrimax kugira ngo bajye kumukurikirana kumureba ibyo agiye gutangiza byo bizagenda neza abantu bongera bikunde nkuko wenda kuri Afrimax babikundaga ese tukongera tukibaza ese koko uyu mwana kuba agiye kwikorana azongera atange umusaruro ndetse kalite na quantité ibyo Afrimax yajyaga imukorera ibyo ni ibibazo twakomeje kwibaza nk'abantu bakuru bakunda kureba kure muri vizio ndetse tuza gukomeza kwibaza ikibazo kigira kiti uyu mwana w'umuhungu ntashobora kuba yafashe icyemezo twavuga ko ari cyacyana cyangwa se kimwe abantu bita icyemezo cy'ubumbwa kuba yavuye kuri Afrimax ndagira ngo dukomeze kugenda dusharinga ibitekerezo ku buryo mushobora kuba namwe mwagenda mutubwira ati bimeze gutya na gutya gutya na gutya hari nabandi bavuze ngo Nyaxo kuba avuye kuri Afrimax TV bishobora kuba wenda ariyo nzira ye nziza yo kugira ngo abashe kujya kwitekerezaho ndetse no kuba yakwikorana ibintu bye agatangira A0 akaza kuza kureba koko niba ari icyamamare ndetse abandi baza kuza kuvuga bati Nyaxo comedy twamumenye adukorera utu video tugaragaza ko afite impano koko ariko nyuma yo kugera kuri Afrimax kubera ko atigeze ahabwa umwanya uhagije ndetse no kuba yakorana na ya team ye batangiranye muri game byatumye abantu wenda bagenda babona ko Nyaxo skills ze ndetse na knowledge bimeze nk'ibyagabanutse ariko kuva ubu ngubu yamaze gufata umwanzuro kujya kwikorana bishobora kuba ari byo byiza cyane kurenza uko wenda yarari kuri Afrimax. Ibyo byose ni bitekereza abantu bagiye bamereza babona giye mbwira ko Nyaxo amaze gusezera ku rubuga rwa Afrimax TV. Ariko nanone nitwibagirwe ko witwa Nyaxo comedy ashobora kuba yabifashe mu nzira cyangwa se yabikoze mu nzira itemewe n'amategeko cyangwa se inyuranyije n'amategeko ya Afrimax TV muri kontra bafite ko baragiranye ibyo yakora byose ashobora kuba yabyitondera ndetse akanabyitwaramo kigabo kugira ngo atazashiduka yubatse ibintu nyuma bikaza kuza gusenyuka ibi ngibi byo nibyo wenda mvuze gutya ariko nawe niba ari umuntu umugabo aho araba yicaye ndetse naharabaye ari kumwe nabandi bagenzi barimo rakomeza kugenda batekereza kuri ibi byakozwe cyangwa se kuri ibi byabaye bafite kuza gufata umwanzuro wa kigabo ibingibi mbavuze bambivuze mu buryo buvunaguye mu buryo buzimije mu kuntu ariko abumva barumva babe ne kuyumva n'ababyirengagiza bari buze kuza kubyirengagiza gusa abanyarwanda abanyarwanda kazi namwe mugiye mutanga ibitekerezo turebere hamwe icyakorwa cyangwa se wenda icyo uyu mwana yagakwiye gukora bitewe n'ukuntu araza kuza kugenda namwe areba comment zanyu araza kuza kuvuga ati ibyo abanyarwanda bavuze ni ibingibi reka wenda abari byo nza kuza gukurikiza gusa icyo nababwira cyo mukore subscribe cyangwa mu byihorere iyi ni Gasuku Media TV